Hii ni radio yishwi ry'America. Ikaze mu makuru yacu ya mu gitondo kuri iki cyumweru muri kumwe nange Venuste nshimiye Imana. Amakuru yacu turahera ku hirya no hino tujye mu kandi k'ibiyaga bigari, nyuma turaze gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda, naho guhera isaa 12 n'ikiganiro dusangirije nk'uko bisanzwe buri cyumweru. Amakuru avuga rya ntindo kwisi abantu amagana baguye muri Arabia Saudite bari mu ruzinduko rutagatifu rw'abayoboke b'idini ya Kisilamu bazize ubushyuhe bwinshi. Ibiro ntaramakuru AFP byatangaje amakuru bivuga ko byahawe n'umudiplomate wo mu gihugu cy'Abarabu agaragaza ko abanyamisiri 658 bapfuye. Indonesia nayo yavuze ko abanyagihugu 200 bapfuye. Ubuhinde bwavuze ko abapfuye ari 96. Ibindi bihugu byapfushije abantu ni Senegal, Sudan, Pakistan, Yordania, Malaysia na Irani. Ikinyamakuru AFP gikomeza kivuga ko abagera kuri 600 bapfuye mu minsi 2 kwa gatandatu igihe abakuru rugendo rutagatifu bari ku musozi wa Arafat no ku cyumweru igihe bakoraga urugendo ahitwa Mina mu muhango wo gutera amabuye shitani. Abantu bagera kuri 42 baguye mu bitero by'indege byagabwe mu majyaruguru y'intara ya Gaza, nk'uko bitangazwa n'ibiro ntaramakuru Reuters byahawe inkuru n'umuyobozi w'ibiro bishinzwe amakuru mu mutwe wa Hamasi. Ismail al-Tawabta yavuze ko abantu 24 baguye mu nkambi ya Al-Shati, abandi 18 bakagwa mu mazu yabo ari ahitwa Al-Tufa. Itangazo ry'ingabo za Israel ryavuze ko ibitero byombi byagabwe ku mazu akoreshwa n'umutwe wa Hamasi. Perezida wa Liberia Joseph Boakai yatangaje umutungo w'inkuku abisabwa n'amategeko yerekanye ko afite amadolari 970,000 n'amadolari 419 ari mu mazu atunze kuyemo amadeni afitiye abantu. Amategeko muri Liberia asaba bamwe mu bategetse kuvuga umutungo wabo mbere yo gutangira akazi, ariko ntabwo baba bategetswe kuwushyira ku karu Rwanda. Amakuru yose mushobora kongera kuyumva kuri wa eshatu akadomo radio tube wa akadomo koma. Ibikorwa byo kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu byatangiye mu Rwanda kuri wa gatandatu. Perezida Paul Kagame, umukandida w'ishyaka FPR riri ku butegetsi, yatangiriye ibikorwa byo kwiyamamaza ibusogo mu karere ka Musanze. Gloria Tuyishime. Ibikorwa byo kwiyamamaza bya Perezida Paul Kagame byatangiriye mu karere ka Musanze nk'uko wari ubivuze, ariko byatangiye mu by'ukuri kare cyane mu gitondo. Nahageze saa 2 zibura iminota mikeya, ariko nasanze mu by'ukuri stade yuzuye ya Busogo. Navuga nti abaturage bari baturutse mu turere dutandukanye, ariko hari n'abandi, hari diaspora, hari abandi baturage b'abanyarwanda baturutse mu bihugu bitandukanye bari bahaje mu by'ukuri kugira ngo bamamaze umukandida wa FPR Inkotanyi, Perezida Paul Kagame. None se Perezida Paul Kagame waruje kwiyamamariza aho ngaho ibusogo yabwiye iki iyo mbaga yose yari mutegereje? Yego, urakoze cyane. Yabashimiye nk'uko asanzwe abikora nyine mu matora cyangwa se mu kwiyamamaza ko bongeye kubonana, bari baherukana kera by'ukuri. Ariko icyo yababwiye by'umwihariko mu matora, yababwiye ko politiki ya FPR y'ishyaka rya FPR Inkotanyi ari ukugira ngo ntagire umuturage n'umwe usubira inyuma cyangwa se usigara inyuma, ni ukuvuga ngo abaturage bose batere imbere kimwe kandi byuzuye. Ubwe yabyivugiye yavuze ati twagerageje gukora ariko byose ntabwo twabigezeho. Akazi kose mwanshinze mu myaka ishize nagerageje uko bishoboka ndagakora, muramfasha. Ibitahagenze neza ubwo namwe mubifite mu ruhare. Rero yavuze ati ntabwo twabigezeho, niyo mpamvu tugomba gukomeza gufatanya kugira ngo tubashe kubigeraho. Mu byo rero abaturage bambwiye batagezeho kandi bifuza,
by'umwihariko harimo amazi n'amashanyarazi. Nk'abo twaganiye mu bo mu karere ka Musanze bambwiye bati hari imihanda dufite ariko nta matara arimo, bivuze ko umuriro w'amashanyarazi utaragera mu duce twabo. Abandi bati dukeneye imigezi nko mu mirenge ya Bigogwe muri Zanyabihu, baravuga bati ntabwo dufite amazi ahagije. Umukandida w'ishyaka riharanira kurengera ibidukikije Frank Habineza yamamarije mu karere ka Gasabo umurenge wa Jabana, inkuru irambuye asumutakaboyi. Ibikorwa byaranzwe cyane no gushyushya abaturage bari bitabiriye kumva imigabo n'imigambi ya Green Party binyuze mu mbyino ndetse no mu banyarwenya bari bahari. Mbere yo kugeraho bagombaga kwiyamamariza ishyaka Green Party ryabanje kugenda rinyura mu baturage n'imodoka ndetse n'indangururamajwi babwira abaturage gahunda babafitiye mu gihe baramuka babatoye. Iri shyaka ryamamaje umukandida waryo mu mwanya wa perezida wa Repubulika ari nako ryahise ryamamaza n'abadepite. Perezida wa Green Party Frank Habineza yabwiye abaturage bari biganjemo abazanye nawe ibyo babanje gukora mu myaka itandatu Green Party maze mu nteko ishinga amategeko, byiganjemo ibyo kongera umushahara wa mwarimu, kugaburira abanyeshuri ifunguro ryuzuye. Perezida wa Green Party yavuze ko bagize uruhare kwa igihugu cyafashe umwanzuro wo kohereza icyogajuru mu isanzure kigamije kurinda umutekano n'ubusugire bw'igihugu no gukuraho umusoro ku butaka no kubwegurira abaturage. Aho umuyobozi yavuze ko kwegurira abaturage ubutaka bwabo bitaragerwaho neza 100% ko ariko bahawe igihe kirekire cy'uko bwita ubwabo aho byageze ku myaka 90, zimwe mu mpamvu zabateye kutabasha kugera ku ntego zabo ku kigereranyo cya 100% nk'uko bari byifuje. Perezida wa Green Party Dr. Frank Habineza yatangaje ko ari uko iri shyaka atari ryo rifite ubutegetsi, asaba abaturage kuzamuhundagazaho amajwi kugira ngo bazabageze ku byo bifuza batabashije kugeraho. Tuzashaka gahunda yo kwihaza mu bihingwa ku buryo buri munyarwanda wese mu gihugu cy'u Rwanda agomba kubona amafunguro yose atatu, ku buryo nta mwana agomba gukubitira ngo ryama kubera ko wabuze icyo uha umwana wawe. Igikenewe gusa ni ugufata ingengo y'imari y'igihugu tukoyongera muri politiki y'ubuhinzi n'ubworozi. Iri shyaka ryanamamaje abadepite bazarihagarara mu nteko ishinga amategeko, nabo babonye umwanya wo kwiyereka abaturage no kubagezaho ibyo babahishiye. Uyu ni Vice Perezida w'ishyaka Maombi Karine, akaba n'umukandida depite. Twebwe nimudutora ku mwanya wa Perezida wa Repubulika mugatora Frank Habineza, mugatora abadepite baturuka mu ishyaka Green Party, tuzashyiraho gahunda inoze yo kugabanya umusoro ukava kuri 18 ukagera kuri 14. Abaturage bari baje gushyigikira Green Party bagaragaje ko hari icyo bifuza ku mukandida wabo. Mbo icyo yatugezeho koroshya ubuzima, mbese usanga imibereho igoranye. Kwiyamamaza kwa Green Party kwakurikiranywe n'inzego za leta zirimo abayobozi b'umurenge nabo mu kigo cya leta gishinzwe imiyoborere RGB. Asumutakaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali. Umukandida wigenga Philippe Mpayimana nawe yatangiriye ibikorwa byo kwiyamamaza murenge wa Mahama mu karere ka Kirehe. Fulgence Akizuwera: abantu bari baje kuko baje kubireba ubona ko bafite amatsiko yo kumenya umuntu wiyamamaza ku giti cye uhanganye na Paul Kagame, bazi nk'izina rikomeye cyangwa se umutegetsi ukomeye hano muri iki gihugu. Ntabwo hari abantu benshi ugereranije, hari abantu hagati y'ijana n'ijana 150. Icyakora bitandukanye nanone n'ubushize ko byagendaga bigenda ashobora kuba wahasanga abantu nka 20 cyangwa 10 gusa. Abo bantu abona bashije kuganira nabo nababazaga n'iki cyabazanye hano, isi mwaje gushyigikira uyu mukandida, bakavuga bati twebwe twaje kureba gusa muri bwa buryo bwo kwakira abashyitsi, ku buryo nabo babazaga bakubwiraga bati turumva ibyo ari kuvuga azatugezaho nta gishya gitandukanye n'ibyo twagejejweho. Ukabona ko arabaje baje nk'abaje gushungera kurusha kumva ibyo ari bubabwire. Mukomeje kumva radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Tugeze kumanya mu kiganiro ejo dutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda. Ejo
Ibihe byiza nshuti bakunzi mwese mugurukiye radio Ijwi rya Amerika yumvikanira ku murongo w'ijana kane n'ibice bitatu FM. Uyu ni umwanya w'ikiganiro ejo, ikiganiro mutegurirwa kandi mukanigezwa n'umuryango Ejo Youth Echo ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Njye muri kumva kuri micro ndi Karemera Patrick, ikaze. Hirya no hino ku isi, imiryango ya leta n'itari ya leta usanga ishyiraho imbaraga nyinshi mu kurwanya ikibazo cy'abangavu baterwa inda batarageza imyaka y'ubukure. Harimo gushyiraho ibihano bikomeye kubatera inda abo bangavu, ibiganiro by'urudaca biratangwa ahantu henshi hahurira abantu, ndetse no kubitangazamakuru binyuranye bakangurira abantu kurwanya inda ziterwa abangavu batarageza imyaka y'ubukure. Nyamara nubwo hitabwa cyane kubangavu baterwa inda zimburagihe, ku rundi ruhande hari basaza babo bakiri ingimbi batera inda zimburagihe batarageza imyaka y'ubukure, bikabagiraho ingaruka sinyuranye kubera kubura kirengera. Ese abana b'abahungu batera inda zimburagihe batarageza imyaka y'ubukure nabo haba hari ingaruka zibagiraho nk'izo tuzi cyane cyane dusanzwe twumva zigera ku bakobwa? Mu rurimi rw'Ikinyarwanda hari imvugo zinyuranye zikoreshwa, urugero twavuga nk'ivuga ko umwana wese ari nk'undi. Iyi mvugo akenshi ikoreshwa bashaka kuvuga ko nta mwana uruta undi, ko umwana wese ari umwana. Gusa nubwo umwana wese ari nk'undi, akenshi usanga abangavu aribo bitabwaho cyane mu gihe batewe inda zimburagihe bahabwa ubufasha bunyuranye kugira ngo barengere ubuzima bw'umwana w'umukobwa watewe inda. Imiryango inyuranye haba ya leta cyangwa si yigenga usanga akenshi igerageza gufasha abo bangavu, harimo kubaha ibikoresho by'ibanze by'isuku, bamwe bagasubizwa mu ishuri ndetse n'ibindi. Nyamara nubwo abangavu aribo bafashwa mu gihe batewe inda zimburagihe, byagiye bigaragara ko abana b'abahungu batarageza imyaka y'ubukure nabo iyo bateye inda zimburagihe nabo hari ingaruka zinyuranye zibagiraho nyuma yo kumenya ko bateye inda, bityo bikabatera ihungabana. Ese abana b'abahungu batarageza imyaka y'ubukure mubona n'iki gituma abantu bumva ko nta ngaruka zibagereho nk'abashiki babo igihe bateye inda zimburagihe? Ese ubundi hakorwa iki kugira ngo nabo bitabweho cyane cyane mu guhabwa ubufasha mu bijyanye n'imitekerereze? Mu nkuru yatugoye kuyibona, twashatse kumva ku ruhande rw'umwana w'umuhungu wateye inda afite imyaka 15 ubu ubuzima abayemo uyu munsi. Munyemere nakire mugenzi wanjye Manishimwe Noel atugize byinshi yaduteguriye kuri iyi nkuru. Mu nkuru zikunze kumvikana ndetse hagashyirwamo imbaraga nyinshi ni zigaruka ku bakobwa bakiri bato, abo bita abangavu baterwa inda batari buzuza imyaka y'ubukure 18. Nyamara ku rundi ruhande hari bamwe mu bahungu nabo batera inda batari bageze iyo myaka, ariko usanga batitabwaho uko bikwiye kandi nabo bibagiraho ingaruka zirimo ahanini izishingiye ku kwangirika mu ntekerezo n'amarangamutima. Bravo. Umukuru. Ukomeye cyane. Twasuye umuryango umwe wo muri kamwe mu turere two mu burasirazuba bw'u Rwanda. Urimo umwana w'umuhungu ubu ufite imyaka 17, ariko afite umwana yabyaye uri hafi kuzuza imyaka 2, kuko bivuga ko ubwo yari afite imyaka 15 yateye inda umwana w'umukobwa babanaga mu rugo rumwe, we wari ufite imyaka 17. Nari mfite imyaka 15, nkaba naregaga mu mwaka wa 6 amashuri abanza. Uyu muhungu twise Habimana, izina leta rije kuko yadusabye ko imyirondoro yigirwa ibanga, wabaye umubyeyi ku myaka ya 15 twaganiriye turi haraguru y'inzu y'iwabo. Byagaragaraga ko afite igihunga. Umurebeye inyuma ubona ko ari umwana w'umuhungu ukiri muto. Avuga ko akimara kubwirwa ko yateye inda byahise bimutera ubwoba. Ntanjye ko ntabyo narinze nyine na bivuta ko ngoko na gifane kugira umwana ngiro ubwoba. Numva nakiyahura nyine ko umutima ukambwira ngo byihorere ngo nicare ngo ntuze, na mama akajya anganiriza akanambwira ko nimba ari byo yihangane. Wumvaga ari cyo kiguhangayikishije muri icyo gihe? Yuko njyanye nyiri muto naroze imyaka yo kubyara. Mu gace k'iwabo bikivugwa ko Habimana n'umukobwa babanaga mu rugo bombi biga mu mwaka wa 6 w'amashuri abanza bateranye inda, umwe afite imyaka 15 undi afite 17, n'ababyeyi babo babanaga mu rugo rumwe kuko Habimana afite papa na mama kandi babanaga nabo, ngo babanje kwanga kubyemera by'umwihariko bibaza niyo koko ngo baba bararyamanye
ukuntu umwana w'umuhungu yateye inda kuri iyo myaka. Mama wa Habimana nawe twaraganiriye. Byabaye ibibazo nyine kubyakira, twumva atari byo tubasha kumubaza ngo twareba n'imyaka afite, natwe twumva ntitwabyemera. Atubwira uko babyakiriye nuko abaganga ngo bamubwiye ko nubwo bidakunze kubaho ari ibintu bishoboka. Ubwo tukumva nyine bidashoboka, kikoze kwa muganga niba batubwiye ati mwihangane, mugende mumube hafi, mumurinde ihungabana, mumurinde kumuhoza urutoto. Ati hari ubwaba atari we cyangwa akaba ari we, ariko ntabwo bikunze kubaho ku mwana utaragize igikuriro atariko nyine. Iyo byagenze gutyo nyine mubyakira gutyo. Yashatse nko gutorongera ndamubwira nti garuka kwa kise, byabaye ikibazo nyine hano mu muryango, nkubwire ngo wende iyo hagira nk'icyo gihe ugare ubone ko bikaze ugare ko kwa muganga, kuko tubona kuri ribu nagiyeyo babasha kutugira inama cyo ngende mu mube hafi mudatuma umwana ajya kure tiyana bacika akagenda. Nuko tubana nawe gutyo nyine mu bibazo tumwe turakiga mu wa gatandatu yabimbwiye. Ubwo tubona agiye ku ishuri mu wa mbere, kikoze yazanye amanota yo muri esi. Ubwo bakoze nk'ikizamini cya leta ari byo bibereyemo, ari ibyo bibazo bihari, nta n'umwe nari nzi ko azazana n'inota na rimwe. Ariko nkanjye nka nyina nagerageje kumwihanganisha mu banka hafi, murinda uruhuha mbise nayo ndabimwumvisha, nawe ageze ahabona nta kundi byagenda arabyakira nyine gutyo tubyakira gutyo mu muryango. Uwo mukobwa watewe inda ngo yahise ajyanwa mu muryango w'iwabo aho yari yaraturutse, ndetse inda yari atwite iravuka, ubu afite umwana. Ariko kuva icyo gihe Habimana wayimuteye we ntaragira umutima cyangwa amatsiko yo kureba uwo mwana bivugwa ko ari uwe. Ntabwo izi ntabwo ndanamubona kubera baramuguhungishije. Mama wa Habimana avuga ko wenda igihe kizagira uyu muhungu we amaze kugira imyaka y'ubukure akazumva ari inshingano ze kumenya ukuri k'umwana bivugwa ko yabyaye, akamurera akazamwitaho. Ntabwo twabiyoberwa, umwana arahari, umwana ni mukuru amaze kugenda nta kibazo, nabamubona batubwira ko nta kibazo afite. Umuntu natwe tukaba dutiwe na nka nyiri ubwite, niyumva we umwana karuwe amaze kugira ubwenge azavuga ati nyamara wenda nta mwana n'uwanjye. Wenda akaba yagerageza akavuga ati reka nkure ko nshoboye wenda mwiteho. Mu butabera mu Rwanda hari agace k'ingingo y'ijana na 133 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange kavuga ko iyo icyaha cyo gusambanya umwana cyakozwe hagati y'abana bafite nibura imyaka 14 nta kiboko cyangwa ibikangisho byakoreshejwe nta gihano gitangwa. Icyakora dutegura iki kiganiro twashatse kumenya uko ubuyobozi bubyitwaramo iyo bibayeho ko umwana w'umuhungu nawe utaragira imyaka 18 y'ubukure atera inda, maze umuyobozi w'akarere ka Rwamagana wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Umutoni Jeanne agaragaza ko imbaraga nyinshi zashyirwaga mu kwita ku bakobwa ariko ubu n'abahungu bagiye kujya babitaho cyane. Uburyo bwabo ndabona atari umwihariko cyane, ahubwo ubwo wenda ni step abantu bajyaho bakarora ko tubaganiriza muri rusange. Ndetse n'ababyaye nabo bangana gutyo nabo tubaganiriza nya n'abandi, ariko tubereka ibibi byabyo bakagerageza rero nabo kubitinya, tukabereka ingaruka mbi zo kubyara imburagihe, ariko tukabereka no kuba umubyeyi imburagihe ko atari byo. Ubwo byose ni urugendo, guhagarika no gukumira ibi bibazo ni urugendo, byaba kubateye inda batarageza igihe ndetse n'abaziteye bakuze. Tuzabishyira no muri topiki yacu y'ubutaha ku buryo tubegera by'umwihariko, ariko uburyo bwo gukumira bwo turabukora cyane. Umubyeyi wa wa mwana w'umuhungu ubufite imyaka 17 twise Habimana wateye inda afite imyaka 15 avuga ko ubuyobozi bukwiye gukaza ingamba zo gukumira inda ziterwa abangavu hatitawe ku bakobwa gusa, ahubwo n'abahungu bakwiye kujya bitabwaho cyane kuko aribo bazitera kandi nabo bagirwaho n'ingaruka. Wenda nkatwe ababyeyi hari ibyo wenda tutavuga bimwe, ariko mbona ari inyigisho nabo bakwiriye guhabwa nk'abana b'abasore nako bakiri nk'ingimbi. Nyine ubwo ni ukubabwira nk'ibijyanye n'ibyo myororokere, wenda nk'abantu hirya no hino nuko inaha nta bufasha buhaba mugani ngo wenda badufashe bigisha abana, hariya babyita karabu sinzi ngo wenda bakabasha kubigisha abana bakamenya ukuntu bagomba kujya bagenda. Wenda nk'uyu yari akiri muto nubwo anabikoze ntabwo yari azi ngo ari gukora ibiki cyangwa bizabyara iki. Abahanga mu by'imitekerereze bemeza ko nubwo ingaruka zigera ku mwangavu watewe inda ataragera imyaka y'ubukure ari nyinshi,
ndetse zimwe zikaba zinagaragara inyuma nko gutwita, kubyara no kuba yatangira inshingano zo kurera cyangwa kuba umubyeyi akiri muto cyane ugereranyije n'imyaka ye, guta ishuri n'izindi. Ku rundi ruhande, n'umwana w'umuhungu wateye inda atari yageze iyo myaka y'ubukure bimugiraho ingaruka nyinshi zirimo ahanini ihungabana mu mitekerereze, guhora yishinja cyangwa ashinjwa na sosiyete ko yazanye umwana ku isi ariko atabasha kumwitaho, kugorwa no kwakira kuba umugabo cyangwa umubyeyi imburagihe n'ibindi. Ibyakabaye bibishingiro ryo gushyiraho ingamba zo kwegera abahungu nk'abakobwa mu gihe hatanga ubutumwa bwo kwirinda inda zitateganyijwe ziterwa abangavu, ndetse n'imbaraga zishyirwa mu kwita ku bo byabayeho ari uwatewe inda n'uwayiteye, bombi bakiri bato bakitabwaho kimwe. Nitwa Noel Imana Ishimwe, nshimiye wowe ukurikiye iki kiganiro ejo. Ngaye nguko rero dushimiye cyane umwana w'umuhungu wahawe izina rya Habimana kubwo umutekano we ufite imyaka 17 waduhaye ubuhamya bw'ingaruka zamugezeho nyuma yo gutera inda afite imyaka 15, umukobwa we wari ufite imyaka 17. Mwiyumviye ko kandi ubwo hashize imyaka 2 inda yateye yamaze kuvuka ariko agifite ihungabana nko guhora yishinja ndetse n'ibindi. Bakunzi bacu, nimutubwire ese mubona ari iki gituma abana b'abahungu batarageza imyaka y'ubukure abantu bumva ko ntangaruka zibageraho nk'abashiki babo igihe bateye inda zimburagihe? Ese ubundi mubona kandi hakorwa iki kugira ngo nabo bitabweho? Mutwandikire munyuze kuri nimero yacu ari 0770 4518 11 cyangwa se kuri 0720 2 0282 32. Mujye mubikoreza ibitekerezo byanyu, reka twumve agace ka 23 k'ikinamico tambagira utekanye. Reka tukumve. Kana Ana Maria na Dorcas bakomeje gufatanya kwitegura umushyitsi wiswe umukwe, ariko Dorcas ari mu rujijo rukomeye, naho Christine nawe yitegura kujyana mu kapa kome kwa muganga. Ubu bimeze bite? Nimukurikira umukino. Christine we, ndakumva yo uyu munsi ko waryamire aho na mahoro ra hewe waramutse neza na Mari? Mwaramutse. Na mahoro da. Reka iki gikombe ngitere kankwegere. Si nkumenyereye ubyuka izi saha. Hewe. Burya rero hari igihe umuntu ananirwa ntabimenye, akabibwirwa nuko mu gitondo afatanira ijisho bikanga neza neza agatotse kakigira ibamba. Ariko uri umutesi wa mubyeyi we. Unanizwa n'iki se ko akazi kose uba ufite ugakora, abana bakaba bamaze kwigira ijuru nta gitambabuga kikirimo, umugabo wawe akaba ahora yigiriye mu kazi ataguhoza ku ntege nkanjye, waba unanizwa n'iki gituma unanirwa kweguka mu gitondo koko? Umva, ejo muri koperative twabonye abashyitsi kandi urabizi ko arenge uri kuriye, nagombaga gushyashyana muri byose. Yego, rero dufatanyije n'abo bashyitsi twasuye Nyampundu kandi ahatura hazi haracucumuka kubi, bishoboka ko urwo rugendo rwose ari rwo rwananije. Ewe, hagati aho ariko Christine, ndakumva nashakaga kugira icyo nkwisabira kandi ntumakanire. Nigikize uyu munsi mfite umushyitsi, umbabarire mpinge hatonyaruke njye kumwitegura. Ana Maria rwose niko ye, ubwo ibyo ni ibintu wakorerwa usaba koko? Ahubwo ntiwakabayuza. Oya, nanone sinari gusaba uruhushya rw'umunsi wose. Burya n'amasaha 2 cyangwa 3 umuntu abakoze ibintu byinshi. Ibyo nta kibazo. Niko se mbwira, abashije kuganiriza Nkurunziza kuri bya bindi duherutse kuvugana? Ibiki harya mvare ubuse aka kanya unabyibagiwa na Mari? Ntabwo wabinkora rwose. Erega wa muntu wenge nawe tuvugana byinshi. Nigeze muganira ku muzi w'impamvu imutara kugucunaguza bigeze hariya? Yewe, ndakunda Nkurunziza nabuze aho muhera pe. Ahubwo mpibutse gushaka kubiganiza Dorcas, mbona afite ubwoba bwo kubyumva, nuko mpitamo kumwihorera ngo ato ntikomerekereze umwana bikabura igaruriro. Baba we, ndabyumva shinge. Mubaze de, wigeze wongera kumubaza ngo wumve niba ntabwe? Ya baba we, Christina we, baba rero nigire kwirebera umushyitsi by'ihene n'ibishyimbo nabuze tube tubiretse, kuko nashatse kubivugaho kenshi akanyikubitira.
aho guza kuza kumfasha twakira abakitsi ndagutumiye rwose ahubwo se imbere niko ntumera mu by'abashitsi bikoye ntangiye wagutumira muri cooperative yacu tujya twiga ku ngingo zitandukanye kandi tukaba tugira uburyo bwinshi bwo kwiteza imbere ni cooperative y'abagore bakora ibikorwa byinshi byo kwiteza imbere kandi abizi uzabikunda erega ndabizi nzanarizamo ariko banza tumfashe kwitegura umushyitsi Yewe Patrick we. Yes you are. No, naho rampemba iki ko nkoze umuti. Ukoze iki se zaha? Nese ntagwamburanaga na directeur ku birobye. Nyine nabarebaga ariko kubera ikintu bavuga gukora na majeste menshi. Numvaga wenda aramakosa bagufatiyemo kaburi kwisobanura. Rekareka. Awe se namusobanuraga ibya debate club yacu. Ariko shawa. Kugira ngo mbimwumvishe rafiki yawe. Yewe baba we. Wi mfashe sukari nyinshi koko. Oye, uravugisha ukuri se? No kuri. Arabyemeza. Ehe. Cha. Yari kudanga sahere. Ndakwemeye ndakwemeye. Arabyishimiye maze. Urwandere kazi. Ngo nitwemeze itariki tsagaruke mutumire. Wow, mega byiza. Gusa yambwiye ko nuga byemeye. Tugomba no kwandika ibaruwa ibisaba. Ariko nayo yabyumvise ko bifitiye akamara abanyeshuri bose. Yo! Zawe. Igira hino nkuyambiresha. Ndagiye. Oh, mbabara rashase nabishakaga. Umva rero. Mu kimwe ry'itatu ugomba guhita dutegura debate. Kimwe ry'itatu va Patrick. Oh ya. Tuzaba twabonye amakuru ahagije ku nyungu tuzajya impaka. Uyu ntabwo ari vubaza. Eh. Kandi nyine niyo byabavuba. Eh. Dukeneye impinduka ku banyagatako n'abanyamuhire b'abanyarugomo. Ese ubwo wewe wibagiwe ibyatubaye ejo bundi? Umva sha. Nabyibagirwa ntese n'iki gisebe nikoreye ku kuntu. None se. Aho ubukuru kushoboye kose. Ugenda ushaka amakuru kwihohoterwa. Nanjye ndahita mbwira ati ngisa nawe nshakira umwe muri ya groupe y'imyidagaduro ahagarariye. Aba ari bo tuzahangana. Nishyizemo ko ibintu byacu bizabishyushye. Ahubwo nyine nishyizemo ko hazavaho imirwano. Ahubwo ngwino zaha. Bamuka tujye gutegura yabaro hakiri kare. Ngwino yewe. Tubona uko dushyiramo ingingo zose ziturengera. Directeur atazabona ahera twangira. Nshobora kongera igitafure. Nsiko utisuye nyine. Kabure cyangwa. Nagira ngo ndebe ko ngira ubukereje twanone nsanze birenze uko nabitekerezaga. Ari kuse kumutsunga zatuma turaburiza Freddy. Bitwaye se iki? Kwa kampanari yanjye ngomba kuyikoramo ibyo nshaka n'abakozi banjye nk'abakoresha ibyo nshaka. Ko twabyemeje se. Aha, ubundi ko twatwaye no kwinezeza tukibagirwa. Winjiye uje kumbwira iki? Njye ntabwo nabyibagiwe rero. Nuko nashatse kubanza kugukemurira ikibazo cyihutirwaga. Funga neza utwo dupesa tw'ishati yawe dore watubusanije. Wongere unatebeze neza aho inyuma. Murakoze ntabwo nabibonye. Mama byose yabibona sinari kumukira. Ni wowe wenyine se ahubwo? Na wa musore ushinzwe stock. Cyane ko ari nawe musangiye ibiro. Ngaho mbwira vuba usubire mu kazi kawe rero. Nyine narinje kukubwira ko bimwe mu bishobozwa twanyujije mu bwato ngo byaburi wiyengero. C'est pas possible. Byagiye he? Mama gawe bambwira ko byaruhamye mu mazi. Ayayayayayayay. Ubwo n'ubwato bwa kangaye buruhamishije ibicuruzwa byanjye. Hi? Cyangwa barabeshya niba ari abanyagatako bashatse kubirigeza. Ariko se ubundi boss, ntakuntu mwareka tugahagarika ibintu byo kunyuza ibicuruzwa byacu mu bwato, tukemera tukabikora mu buryo bukurikije amategeko, tutavuze ngo bimwe tubisorere ibindi bigende forode. Mana yanjye. Ubu se ngiye umpangane na bariya basenze naha kantu ngo bajye babasha kubyambutsa koko. Kuko mana yanjye, ibaza ugiyeyo bakakuboneraho. Ariko nire, ngiye kugutuma kandi si nkubwiye ngo ugende uvuga ko turutse muri kampani yanjye. Yego. Nako bugiye mu kazi. Umpore urutonde rw'ibyambukijwe byose uyu munsi. Yaba ibyanyuze mu mazi, n'ibyanyujwe ku mupaka, naho byajyanywe. Kugira ngo mbashe kumenya ibyabuze ibyo ari byo. Okay. None se nanitegure se turaza kujyana cyangwa kuri iyi nshuro uraza kujyana na mama byusa. Erega no kuri kari akazi k'umurengera mugomba kujya munyuzamo mu kazi. Uratangiye kandi. Njya gukora ibyo nakubwiye nire. Ikaze bisangwa mwana wanjye. Tukongera ikindi cyo kunywa se? Ntabwo nitwa bisangwa mukecuru. Nitwa Damas.
Eh, mbese. Eh, damasi we. Rashidi aradusuye rero. Aradusuye. Ni karibu rwose. Aha ni wangire. Numukwe wanje ntawe wisange nkiwawe. Murakoze cyane muri nzima. Inshuti mwaduteze amatwi mu masegonda make turatugeze ku isaha ya saa 12 yo mu Rwanda no mu Burundi, umwanya wo gukurikira ikiganiro dusangira ijambo tubagezaho buri cyumweru. Mwakoze kubana natwe kuri mikoro mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana. You've been listening to news and information in Kirundi and Kinyarwanda from the Voice of America in Washington.